niya ntuye bari nsogokuru nuko buzare mfite mu rugo nu bari ndagukunda batuza ndagukunda nago yewe sinja kubarabana dede wibare wewe kuza ngaha ukankunda buri kimwe cyose ukagikora ntabwo umwana wawe nka muzukuru wawe icyo ndagikunda yewe rwari muhari urakoze uhero ndi ene nini ho waje yena to imana ishimwe cyane imana ishimwe ndabanza gushima abantu bake nkwanze ndabanza gushima abantu bafatanyije na rwari ndabanza gushima n'abapasita bavuze yewe amazina yanjye banyita Gashesha Benoni ni mukuru wa Rwari namuruta ubukuru isi yakurikiraga data ngenda ngo abantu babimenye hanyuma rero ndashima Imana nanjye ngeje mu rugo rwe ndashima Kankunda udushyize muri kidara kingana gityo wibare mwari kurera neza nawe Rwari mutabazi nubwo mpagarikiye reka mvuge nk'abiri yonyine hanyuma ikindi cya kabiri ndashemerewe cyane hanyuma rero Rwari nguhaye inka nanjye mutabazi arabanza gushima Imana yaturemye ikabidushyizeho nashima abakwe bacu nzahita ntasi ndagukunda ngirango urabizi niyo tubananye turi mu mago yacu ndagukunda wibari kuza kudushakamo nkuko watuberaga umubyeyi jensi niba kukubwira ngo umwana n'umwana wawe ndongera gushima aho mvuyeyo nashima Rwari wibari kumuntu nicyo utamvugira mu izina ndi mukuru wawe ukajya unyita Rwantama buri gihe aho mwumva kandi ndagarukamo amani nongera gushima umubyeyi wawe wakubyaye dede wibari kutwororera neza wibari kutwubakira urugo ukaturera ukaba udushyikije kugushaka no gushyingira imana ikongera umugisha n'indwara warwaye wibari kwikira nanjye nararwaye ndababara ariko imana yibari kuturinda tukaba turi hamwe tureba dukorera bayimuhereze yes ugize umucyo mwiza ubukwe bwiza numva nezerewe cyane ku barwayi ndanezerewe Rwari nezerewe n'abakobwa mani shimwe ndanezerewe cyane dede ndagushimye kuba musanze ukiriho uyu muzima ndagushimye kuba uyu munsi ndashimye cyane nshimye abatuzi nshimye Rwari nshimye batashye ubukwe mwese batuzi na Rwari mwibare cyane ndabashimye Rwari nta kindi nakuzaniye inka yawe wemera kamutimbwire iyo dufashe amagambo ari makeya ndashima abantu batahiye ubukwe ndashima abakwe bacu badukunze ndashima n'umwana wacu Kankunda uteje ku birori by'uyu munsi kuko tukaba duteranye ndashima Rwari rero Rwari inshuti yanjye Rwari ni murumuna wanjye ni inshuti yanjye ntagaragara gato njye guhendera igihugu Rwari uyu nguyu ni inshuti yanjye nakubanje nka Rwari uvuye mu gihome ejo uranyitura unyura neza cyane none Rwari rero nkongera inka Imana iguhe umugisha dede Imana iguhe umugisha cyane Imana ishimwe ndashima abantu baduherekeje bavuye iwacu Imana ishimwe cyane wibare muzehita nasi ukunda urugo rwacu ugadusabamo umwana wacu Imana ishimwe Imana ishimwe ndashima Imana kubwa Kankunda kuduhagarika muri kidara muri inshuti yanjye wari wambaje inka wari nkuhaye inka urakoze Rwari kandi Rwari ndagushima wibare wibare Rwari njye ntabwo njya kuvuga byinshi ntabwo nongeraho ndagushima mure wibare gusigara ku rugo rwa Rwari uheretse no kunyitura naguhaye iyebye urabizi na mure none mure njye ntabwo njya kuvuga cyane wari nguhereza inka twahirwa Benoni karimu Kankasimu Tanase na muzehe wanjye Mutata Zara Munonga Okagasho Ironye Macari Nyamacari n'uwo atatenguruza Mwene muzehe butahire Munonga
raksi matanas munong speech ina ne bahayagun twatura munong ekawa re babantu barukuzawa nomishyogum kama emera igono rgal igono rgal murebe kuno reba Ava, Tishento kibanda mu bizire akabagarara mpu ndero wese muhenda ngo nsimara hanga munonga mbabaze naje mbona kwerezente ubuyizina ryasho ukuzara kubakurungi washikobaitu mbena ito twije twakombera abasho baruturu atuwatirewe nabanye batirewe ndangana naye bari napende andije enu ebagambo mwabisharaye nina gambe ebagambo bibere byunga tanasoria nakusima yabaruga ko mukomo Tanasi na ashwira munyanya zo rukungurata. Ori yo mwishyo watwara no muharange. Wowe naba ni kwishongereza munyanyazi. Nakwishongereza rukagira magarawe. Nakwishongereza na kwa tetege na maguru oyo romano riya. Umutine. Romano turingana bari ni mukuru wanje kandi bari bari cyane kwa mukuru wanje neza ngai muhaye inka. Abatashuka bari hano. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amazina nitwa Kapuneni Samuel Nyamacari. Muri rugo rwari ni mukuru wanje rwari n'umugabo wa Masenge nyina wa rwari ni Masenge umugore wa rwari ni Masenge kandi rwari ni wa data wabo none rero kandi nje naje ndi umukwe mbabaje muzehita nasi naje nkuherekeze ariko nzi wacu ntabwo ndi ubundi nka yo kuhereza iwawe zose nzavuga Ekanyeze masenge ngwino more muherezina urakoze shimira muzayisamo avuye amazina ni karamu zisamo abantu munyamutinya abandi bituma ejo hawe haba heza gwari twaturanya ha nta munzi cyane ari umwana nta banje ko bangana kandi hasimpa naha zanyibintu mu makabona gwari bibari kuntoranira neza n'abana Gwari warafunzwe abana banje ntibanjye urugo rwabo. Imana ishimwe. Ejo ngiye kwitegereza rwari, nsanga rwari turava indimwe birenze uko nabitekerezaga. Rushya rwari rwa mabukwe, ibyo ntarinze. Rutera na muramu wa rwari wa data bukwe, ibyo ntarinze. Niryo jambo ntangiriye ngo abantu mujye mutinya abandi. Kuko ntubuzi ejo we na uko bizaza. Shimi Imana mukora kwihangana. Shimi Imana kurinduka ukiri. Imana iyo yenda gukorera umuntu ibyiza imurekera ubuzima. Kuko ubuzima ni bwo bukora byose. Rwari turaturanye. Mfite imyaka 27 nturanye na Rwari. Yasanze hariya Munyarwanda wacyuye igara. Banjugutirana. Ahubwo kujugutira kurusha imbaraga uburu. Bakambwira ngo ninjye bakambwira ngo Abanyarwanda kuno yigara tubabaye. Ngaruka rwa magari yo ni roma gari tinje manje nanga na yobare rwa kontura ndagi ukaba mtahi wanje ngiye kwihobo na hati nanga na yobare kuba mwanange kuba mugenzo wanje kuba mnyawani wanje tanasi abantu barahirwa gwari gushingira tanasi na karusho tanasi ufite imbaraga nyurabizi ariko naje ubwo mpagaza Mugitondo ntanorananiwe kubyuka ariko umenyegwa naje kubwawe na Rwari wibare gushaka umwana wa Rwari wibare kuba inshuti yanjye neza
Imana ishimwe. Tanasi yagiye kumvugaho hari ubwo byibagirana nka bangarenganisha. Tanasi ni igitangaza. Umuntu wamete ku igari. Najya mva ahangaha n'ibirenge bajya nawe utekereza kuva ujya kwa Tanasi. Nagerayo akanshyira ku igare akanjyana Kiboko. Ngura itaka ku bwa Tanasi. Umuganda urahama ku bwa Tanasi. Kandi ikindi nenda kubayobora abashumba bari aho. Umuntu yabanje Imana mu bitekerezo bye. Nta kindi kimunanira. Nageze ahangaha nimaze kugura itaka ntangirana n'inzu y'Imana. Nubirahe. Imana ishimwe. Ntangirana n'inzu y'Imana. Mwubahe Imana. Ibindi bisigaye Imana izabibongera. Tanasi, Imana ikumpera umugisha gushaka umwana wa Rwari. Rwari inshuti yanjye nguhaye inka, ntabwo nenda kuvuga byinshi, twaruhiye, twararanye. Rwari nguhaye inka, Imana iguhe. Imana iguhereze umugisha. Abayobozi ba Leta, abapasiteri, ba Data mu mwuka, ndabashimiye kandi mbashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nanjye nshimye Imana kuba ndi hano muri ubu bukwe bwa Rwari, ndihuta cyane ndatinya Mutabazi. Kandi ndamwiseguraho Rwari na Mpore mbashimiyeho ku Mana n'umukecuru wacu Dede twabanye cyane hano ni umuturanyi wa Rwari tumaze igihe turi hamwe kandi nagutabarutsa cyane kubona ushingira umwana wawe navugagaho amagambo abiri gusa Mutabazi igihe kimwe abo bagabo bafunze ndabyibuka neza bari jinja bamerewe nabi cyane hanyuma mpageze nagiye kubasura bambwira uko bateye hanyuma mba mfite murabo wanjye ubu ni gukurira Ruzira ndagenda ndabimutekerereza maze kubimutekerereza tuhumura uwo mwanya aterera uwosi wa Ruriyo aramubwira ati abantu batandatu abandi batatu bari hano ariko hari abandi batatu bagenzi babo batuye ahandi baturaga inake nkwanze aramubwira ati ntazongera kumva abo bantu bagerageza kubakubita kubahata bitongera kubaho ako kanya ahamagara abasirikare babatwazaga igitugu abashyira mu mahanara wa counseling babivaho icyo gihe so ndashima Imana kubona uyu munsi Rwari muri hano na Gashayija na Rurunguru muri mu ngo zanyu mumeze neza ndashimira Mpore n'abatuza na Dede basigaye muri urugo n'abandi badamu basigaye ku ngo zabo Imana ibahereze umugisha mwarakoze cyane Imana ishimwe ko rwarushingiye Tanasi Tanasi ni inshuti yanjye cyane Imana ishimwe Tanasi kushatse kwa Rwari ni ukuvuga ngo ni ubwiza mu bundi bwiza ntabwo mvuga byinshi merewe nabi Rwari mpaye nguhereze inka kanigere ryaha karya kavuyo kanagira ubwoba nyuma Ya kuno mu usansere mwen kone da kuno. Ana ni yero nka sobanye ngo isha. Bande gen gambo ni kan gwen ni ndo kugira. Ano ka mama no ka na isha. Kanga simu. Kanga simu kutya mura ka kwiha yumba kampara ko ukagar ko mukaya. No ishka rwari. Wari no ishko bun kushanga na kawa. Oyine rungu. Oyine kurungi. Oyine kashaija. Bakakutembesa motoka tukashuma tukakugurira umugati ukatubira ukagenda mwene Rwari ntanga simwe kutyamura ntanga simwe Dede kankwete Dede kankutsinde ntanga simwe mukayikuru we yebare mukamwa nawe nayebare mwene n'umwebare nakusima isikofiyo nakusima ukarwana hari Rwari ukakurata Rwari Mwanyamagara gawe gakaga ryo muri nye nubu nuwe kutwa kuratsire nunga ikuru wawe mwenu natera nso kugira ngo rwari na musasa ranga sinza nashemerwa nakushemerwa uwa mojo ubiri yebare bambo kwije yebare ntaha ni kusima nuhoga warahi turumzi na rugabe Arahi jore. Jore.
Imana bari izakuzimura ariko se ndavuga iki byinshi mfe ngwereze nkarwa